Noneho ibibereye isake nagahuma munwa ku buryo bukome arongera kumvikana urugamba karunda kabutindi sinzi niba koaliswa FARDC zongera kwitwa koalisyo kuko irongera rimburwa byanyabyo M23 yongeye kwerekana igihandu na nyuma ya operasiyo karunda majoro ciko citambwe yikubise mu gatuza akavuga ko agiye kwirukana M23 akayifungura mu muhanda sake Minovu mu gihe kitarenze iminsi 3 ngo mama yari menshi agiserekeye ya koaliswa FARDC ishyano ryongeye kugwa ku buryo bukome uburyo umujinyura kubitisha byanyabyo aha hantu FARDC irongeye kurimburwa byanyabyo M23 yongeye gukora operasiyo karundi itigisabye rero yongera kugaragaza ko ishobora gukomeza ikavisa kikerekeze Goma mu gihe aka gace gakomeye cyane gafatwa nk'amarembo ya Goma kongiye kubera imirimbukiro ku buryo byanyabyo sinzi niba koalisiyo izongera gushobora kugaba itero karundi aha hantu kuko yongeye kurimburwa ku buryo bukomeye harongera kumvikana operasiyo karunga mu makuru akomeye cyane dutoza kumba n'izacu zari zisake aremeza ko irimbukiro ryongeye kuba byanyabyo FARDC nizongera kwiyubaka ukundi ngo yongere kwitwa koalisiyo nizongera kugira imbaraga habe na gato kuko benshi bafashwe imirimo abandi bakicwa nk'ibimonyo bikavugwa ko ibikoresho byongeye gufatwa byerewe na M23 bigatahwa mu birindo bya M23 ngo bikabigomba kwifashishwa byerewe kabiri bikoresho karuna byakwifashishwa babohoza Goma mu murwa mukuru akiva amajyaruguru kugeza ubu FARDC yongeye gukangara na byanyabyo ese iyi operasiyo karunda ibikorwa bya gisirikare bihambye byongeye kumvikana ahantu byari byifashe bite igisirikare cya M23 cyakoze gitaka gatemba bivugwa ko cyabombiye hagati FARDC kikayihombagura byerewe kikarasa mu mitwe gusa benshi bakasiga ubuzima kugeza ubu ambulance zirakomeza gutunda imirambo zikura isake ziyerekeza i Goma ngo ibitaro byamaze kuzura byanyabyo ese imirambo iri kuruhukirizwa mu bihe bitaro inkomere z'abasirikare ziragutwarwa nyuma y'uko bivugwa ko imirambo ziri kujyanwa mu bitaro byazo n'inkomere zikajyanwa mu bindi bitewe n'uko benshi batikiriye ahantu ku buryo bukomeye cyane iyi operasiyo ikomeye cyane twongeye kumenya akantu ku kandi ku buryo bunonosoye ikorewe ubusesenguzi n'ubugororangingo muri operasiyo karunda yumvikanye kuri wa kabiri isake mu birometero 20 no gukandagira i Goma mu rwa mukuru wa Kivu amajyaruguru nanone kandi wari kare harongera kumvikana ibikorwa bihambe bya gisirikare intambara kabutindi yongeye guhuza FARDC na M23 ku buryo bukome igisirikare cya FARDC cyongeye kugaba itero karunda n'umujinya mwinshi ngo gishaka kwigarura bice byinshi by'ingenzi cyambuwe na M23 ku buryo ku munsi w'ejo kugeza ubu ahantu naho ongeye kubera irimbukiro ku buryo bukome harongera kumvikana ibikorwa bya gisirikare bihambe na n'ubu intambara irakomeza kurota ku buryo bukome intambara yongeye kubura gice hagati ya M23 ngo gusa ibice byigarura na M23 byo ntibishobora kuva mu maboko y'igisirikare cy'intare za sarambwe ngo kuko imirwano cyayerekeje hirya y'ibi bice ibice kugeza ubu birongera kuyora uburwa byero na M23 byamaze no gushyirwamo directoma abaturage ba civile bishyirwamo amategeko agomba kugenzura ibice bitagizwa amoperasiyo yose yo kurinda umutekano ibice kugeza ubu ahantu muri za warikari ibintu byongeye gukomera ku buryo bukome iyi nayo ni ingingo ikomeye cyane turagarukaho ku buryo bukomeye cyane nanone kandi turongera twerekeze imasisi neza neza hafi ya za rubaya arongera kumvikana ibikorwa bihambaye intambara kabutinda hagati ya M23 na FARDC ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye byanyabyo igisirikare cya FARDC ngo kirashaka kwigarura rubaya ku buryo bukome mu gihe igisirikare cy'intare za sarambwe kidashobora gutakaza agace gakome cyane kandi k'ingenzi kabafasha mu bikorwa byose bya gisirikare kagacina ibikorwa byose bya FARDC nyuma y'uko ahavuga indamu hose hafashwe na M23 kugeza ubu ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane nanone kandi turongera twerekeza i Goma mu murwa mukuru wa Kivu amajyaruguru haturuka amakuru menshi akomeye cyane y'ibikorwa karunda bikomeje kugariza umujyi uyu mujyi ukomeje kubirimbukiro byanyabyo ubwoba bwinshi burakomeza guta eta majoro ya FARDC nyuma yuko ikomeza gukangwa n'ibikorwa karunda bya gisirikare bya M23 ibi nabyo bikongera kumvikana byeruye mu mujyi wa Butembo na wongera guhuzwa byeruye na Goma imijyi yombi iyoborwa na FARDC ikenewe cyane na M23 ndetse bivugwa ko yatangijwe ibitero byibanga na M23 yatangaje kubohoza imijyi ndetse na mirwano ibayeho ngo kugira hatagira ibyangirika muri iyi mijyi igapfa abantu benshi kuko iyi mijyi ituwe n'abantu benshi mu burasirazuba bwa Congo ibi byose
ndetse n'andi makuru akomeye cyane azindutse ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Ni amakuru akomeye cyane tujye kugeraho akantu ku kandi, tubaha amakuru asesenguye ku buryo burambuye. Ni kuri uyu murongo mugari bageze amakuru agezweho ku mutekano, politiki na demokarasi. Inshuti z'akadasohoka turongeye turabatumiye, muze nanone twongere duhure. Mukanda kuri jambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku, mukande no kunzogera. Ubundi mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Tubaha ikaze. Neza, reka twongere kugaruka mu makuru akomeye cyane ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Imbere ku rugamba mu mirwano ka butindi rwoza M23 na FARDC turahera isake mu birometero 21 kandi agira igoma. Ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye, ivumbi ryongeye gutumuka bya nyabyo nyuma y'uko Major Chico Chitambwe atangaje gufata aka gace ka Sake akirukana M23 agafungura imihanda Sake Minovo. Yabyukije ibitero karundwa ahimbanye M23 yibasira ibirindiro bya M23 Isake. Ivumbi ryongeye gutumuka bya nyabyo, harongera kumvikana operasiyo zihambaye za gisirikare. Kugeza ubu FARDC yongeye gutakaza ku buryo bukomeye. Ni operasiyo ikomeye cyane yatangijwe byeruye ku isaha y'isaa 11:15 zo kuri uyu wa kabiri, ubwo FARDC yagabaga igitero karundura muri axe ya Sake ngo yamanutse ituriki goma. Iramanuka igera isake yinjira axe ya Sake rwagati, ubwo M23 yari mu misozi miremire ikikije Sake niko guhita igotera byeruye FARDC. Ahantu rero icuma byeruye FARDC buryo ijya imbere n'uburyo isubira inyuma, iricwa karahava. Ngo kugeza ubu abasirikare basaga 74 barimo ingabo za ingabo z'abaroni, aba FDLR, ingabo za FARDC ndetse n'abacancuro bose bibumbiye mu kitwa koalisi bongeye gupfira aha hantu. Ngo kugeza ubu indembe zisaga 150 zirakomeza gutwarwa na ambulance zijyanwa igoma mu bitaro bikuru by'umujyi wa Goma. Kugeza ubu abasaga 24 bongeye gufatwa na mateko na M23 mwabantu umwe. Ahantu hongeye kuba operasiyo karundura ngo ndetse Chico Chitambwe yahise aturutswa bwango yirukanswa kibuno mamaguru. Si warusarukoka ibikorwa byose avanwa mu maboko ya M23. Ivumbi ryongeye gutumuka bya nyabyo, amakuru akomeye cyane aturuka ahantu aravuga ko sinzi niba koalisi izongera kwisuganya bya nyabyo ngo yongere kugaba itero karundura Isake, kuko hongeye kubirimbukira ku buryo bukomeye. Ibi byose ni ibikorwa bibaye nyuma y'uko Chico Chitambwe yiyemeje gufata Sake mu gihe kitarenze iminsi 3 agafungura umuhanda Sake Minovo, nyuma y'uko urugamba rukomeje kugereka hagati y'ubutegetsi bwa Kinshasa n'abaturage batuye Minovo n'abatuye Goma. Bongeye gusaba igisirikare cya FARDC kubohoza byore bagafungura imihanda, hagari ku ibikorwa byose byo gukoresha inzira y'amazi, kuko inzira y'amazi ikomeje guteza ibyago bikomeye cyane mu baturage batuye Burasirazuba bwa Kongo. Ngo cyangwa se igisirikare cya FARDC gikamanika amaboko kikemera ko cyatsinzwe ibikorwa byose bya gisire gihanganye na M23 ku butaka bwa Kongo. Mwabantu umwe, ibi byose ni inkuru ndetse n'amakuru akomeye cyane yongeye gukubitisha byerekoresha FARDC yongeye kurya karungu ku buryo bukomeye. Ngo muri operasiyo y'iminsi 3 yemejwe na Chico Chitambwe yo kubuhoza Sake, mwabantu umwe, ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane. Amakuru akomeye cyane aturuka Sake nuko kugeza ubu byongeye gucogora ku buryo bukomeye. M23 yongeye gufata intwaro nyinshi zamaze gutahishwa byero mu birindo bya M23, harimo n'iziremereye cyane. Bati M23 irakomeza kwerekeza no gusatira Goma mu murwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru, ndetse ngo intwaro yakuye ahantu zonyine zafata Goma umurwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru. Kugeza ubu ni amakuru akomeye cyane tugikomeza gukurikirana akantu ku kandi. Ku mirwano ikomeye cyane ikomeje kumvikana Isake, agace kongeye kwitwa irimbukiro bya nyabyo bitewe n'ibikorwa bihambaye bya gisirikare bikomeza guhuza ahantu FARDC na M23. Kugeza ubu FARDC ntishobora gutuza igihe M23 yabigenzura ahantu, ngo kuko hafatwa nk'amarimba akomeye cyane yerekeza Goma. M23 yakwifashisha mu bikorwa byo bya gisirikare yerekeza Goma mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Nanone kandi na operasiyo karundura za FARDC bigerageza gufungura umuhanda Sake Minovo ngihuze Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, ibone deployment mu bikorwa byo byose bya gisirikare byo kugaba ibitero mu bice byose bigenzurwa na M23 ku butaka bwa Kongo. Nanone kandi reka twongere twerekeze za warikare, harongera kumvikana ibirwano karundura. Ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye, ibikorwa bihambe bya gisirikare byongeye gusakiranya M23 na FARDC ku buryo bukomeye. Nyuma ko igisirikare cy'intare za Sarangwe kigaro bice byinshi by'ingenzi muri teritwari ya Warikare, mwabantu umwe, ahantu harongera kumvikana ibikorwa byose bihambe M23, ndashaka gusenya icyo aricyo cyose cya FARDC kuko ari agace k'ingenzi cyane kategurirwamo ibitero shuma na FARDC. Imwe byagabwaga byeruye muri teritwari ya Nyiragongo, ibindi bikagabwa muri teritwari Rube. Ngo kugeza ubu teritwari ya Warikare
na agace kari gateye impungenge zikomeye cyane mu bikorwa byose bya gisirikare bya M23 kuko byabangamirwaga n'ibitero shuma bya hato na hato byagabwaga na koreso byaturutswaga muri iki gice mwabarumwe M23 yongeye guhaguruka FARDC guhagurukira FARDC byeruye barizwa muri ibi bice ngirashaka kuyirembara no gutsinda buri kimwe cya koreso muri ibi bice ahantu nanone hongiye kumvikana urugamba karunda bivugwa ko rwongeye gutangizwa n'ibitero byero bya FARDC nshaka kwihorera no gushaka kugerageza kuyatsimbura M23 ikongera kuyambura ibice byinshi bikomeye cyane by'ingenzi yigaruruwe kugeza ubu nanubu ahantu harakomeza kumvikana ibikorwa bihambaye intambara kabutindiri guza M23 na FARDC ku buryo bukomeye kugeza nanubu ubu tuvugana ruracyambikanye ku buryo bukomeye n'amakuru akomeye cyane ni update twamaze kumenya ko ahantu hakomeje kubera imbukiro ku buryo bwa nyabyo ntiturabona amakuru ya resulta z'ibiva mu rugamba karunda rukomeje guza M23 gusa aya n'amakuru akomeye cyane turakomeza kubakurikirana akantu ku kandi turabagezaho byose bikomeje kuvugwa ibyabaye ndetse n'ibikomeje guturuka ku kibuga cy'imirwano muri teritwari ya Walikale sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande mu makuru akomeye cyane azindutse noneho birahambaye ibikorwa bya M23 mu bikorwa byose bya gisirikare M23 irimo ku butaka bwa Congo yongeye kumvikanisha ikirwane intego nyamukuru ndetse n'ama operasiyo ya gisirikare ahambaye yitezwe ahantu mu bice byinshi bitandukanye ku butaka bwa Congo kugeza ubu ni ibikorwa bihambaye byongeye kumvikana ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo ibice bikomeye cyane birimo za Belarus Buhimba n'ibindi byinshi byo muri teritwari ya Walikale byongeye kwigarurwa na M23 mu bikorwa bihambaye bya gisirikare ni ibice byigarure mu mayeri ya gisirikare mu rugamba karunda rwahuje M23 na FARDC ku buryo bukomeye ahantu arongera kumvikana ama operasiyo karunda ya gisirikare yongeye kugaragaza ubudashikirwa ndetse n'itandukaniro riri hagati ya M23 na FARDC n'icyo umutwe urwanira ku butaka bwa Congo ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye kwariso ya FARDC yongera gushubirwa n'amayeri na tekinike za gisirikare za M23 kugeza ubu aha hantu wari kare hongiye kumvikana ibikorwa bihambaye bya gisirikare bice byose byafashwe na M23 bishyirwamo amategeko bigengwa bishyirwamo abayobozi na M23 inama zikoreshwa abaturage mwabanwe aha ni vumbi ryongeye gutumuka bya nyabyo ese operasiyo M23 yazikoze ite zongeye gutangaza zongeye gutegisa ibitangazamakuru zongeye kugaruka mu mitwe y'ibitangazamakuru byinshi byandikira ku butaka bwa Congo ibyandikirwa mu Rwanda ibyandikirwa mu karere k'ibiyaga bigari bigaruka ku ma operasiyo ndetse n'intambara ikomeye cyane ikomeje guza M23 na FARDC kugeza ubu byumvikanye neza ko byongeye kwivugirwa n'umuyobozi wa M23 ishaka kugenzura kivu y'amajyaruguru ikagira leta yigenga neza neza ku butaka bya Congo ibi ni byongeye gukangaranya ndetse byongera gutungura isi yose bitigisabye ubutegetsi bwa Kinshasa bwongeye kumenya neza ko M23 idateze kwivana mu bikorwa byo byose bya gisirikare mu ku butaka bwa Congo ngabanumwe ibi byose ni byongeye gukomera ibikomeje kuvugwa n'ibizindutse ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo turagaruka gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande majoro gafaranga wa M23 mu bikorwa bihambaye bya gisirikare ku butaka bwa Congo yongeye kugaragaza ko M23 iri mu operasiyo ya gisirikare ndetse itegura neza muri Bashar Mokoto ngiye kumvikana ibikorwa bihambaye bya gisirikare byayoboye n'uyu mujenerali ukomeye mu gisirikare cya M23 wongeye gukora ikosora ku bawazeru na FDLR birarazaga muri ibi bice kugeza ubu ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye arongera kumvikana mu operasiyo karunda yoboye na gafaranga neza neza muri za Mukoto abawazeru wongeye kwikanga ku buryo bukomeye birukanga kibuno mamaguru bakorwamo bikomeye benshi bongeye gufatwa mire na M23 kugeza ubu ibi byose ni inkuru z'amayobera mu mayeri ya gisirikare utuntu dukomeye cyane dukomeje gukorwa na M23 igisirikare kinari zasarambwe ku butaka bwa Congo sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande muri lokalite Buhimba iherereye muri groupe ma Ikobo Tombe M23 yamaze kwigarurira lokalite byeruye igenzuzi kigice ibikorwa byo byose bya gisirikare kugeza ubu igisirikare cya FARDC cyirukanye cyirukanwe Ikobo bya nyabyo nyuma y'ibikorwa bya gisirikare byayihanganishije na M23 ivumbi ryongeye gutumuka bya nyabyo
kugeza ubu ku munsi w'ejo harongera kumvikana ibikorwa bihambe mu bice byinshi bigiye bitandukanye byigarwa na M23 kugeza ubu aha hantu M23 wongeye kubyutsa ama operasiyo ahambaye gisirikare yo kongera kwigarura ibice byinshi bikomeye cyane byo mu burasirazuba bwa Kongo by'umwihariko ibyo muri Kivu Amajyaruguru. Si byo gusa nanone kandi ku rundi ruhande tukiri ku butaka bwa Kongo mu burasirazuba bwa Kongo muri ntara ya Kivu Amajyaruguru turongeye tugaruke Bashani Mukoto aho umwami Silvestre Bashani Mukoto Nyanguba yamaze gutanga bikavugwa ko yamaze gusimburwa n'umuhungu n'umwami wayoboraga aka gace gahereye muri Kivu Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Kongo kugeza ubu ni inkuru ikomeje kuba kimomo igarwa mu bitangazamakuru bikorera ku butaka bwa Kongo. Ese uyu mwami yazize iki byifashe bite ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twabateguriye akantu ku kane aturuka mu bice byinshi bitandukanye ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande rurageretse hagati ya Uganda na Amerika kugeza ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye gutanga gasopi ikomeye cyane ku muhungu wa Yoweri Kaguta Museveni nyuma yo gusaba ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo kuba yavuye ku butaka bwa Uganda bitarinze ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki ya 7 z'ukwezi kwa 2024 cyangwa se akajya gupfukama agasaba imbabazi Yoweri Kaguta Museveni. Ibi byose bishingiye he? Ibi byose bikomoka kuki? Ni kubera iki General Muhozi umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni akaba umugaba mukuru w'igisirikare cya Uganda UPDF yasabye ko ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasaba imbabazi Yoweri Kaguta Museveni. Ibi byose ndetse n'andi makuru akomeye cyane azindutse mu mutekano politiki na demokarasi amakuru akomeye cyane mu bice byinshi bitandukanye ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo muri teritwari ya Masisi teritwari ya Rucuru teritwari ya Rubiru ndetse na teritwari ya Masisi ibice byose bigenzurwa na M23 n'ibigenzurwa na FRDC gukandagira goma mu gihe rwagati umurwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru. Aya ni amakuru menshi tubafite ahantu mu bice byinshi bitandukanye muri Kivu Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Kongo. Ibi byose tugiye kubigaruka aho ni kuri uyu murongo mugaru bageze amakuru agezweho ku mutekano politiki na demokarasi inshuti z'akadasohoka turongeye turabatumiye muze nanone twongere duhuremo kanda ku jambo subscribe ni hasi gato kuri buto y'umutuku mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kubana natwe 5/5 muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze. Neza reka twongere twinjire ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo mu burasirazuba bwa Kongo mu bice byinshi bitandukanye twongere tugenzura akantu ku kandi mu bice byose bigenzurwa na M23 twongere turebere hamwe amayere ndetse n'ama operasiyo ya gisirikare yongeye gukorwa n'igisirikare cy'inariza sarambwe ibiteruka butinde byongeye kumvikana mu bice byinshi bitandukanye cyane cyane Isake byagabwe na FRDC ishaka gufungura umuhanda Isake Minova byihutirwa cyane. Reka twongere duhere wari kare arongera kumvikana ibikorwa bihambe bya gisirikare byakozwe na M23 mu bikorwa byose byo kuburizamo ibikorwa n'ibitero shuma byerekezwaga muri teritwari ya Nyiragongo na teritwari ya Rubero bikozwe byero n'igisirikare cya FRDC kugeza ubu hagiye humvikana ama operasiyo make n'ibitero bya hato na hato byumvikanaga muri teritwari ya Rubero byagabwaga byero na M23 igiye kugabwa gupfubya umugambi karunura wategurirwa muri iki gice cyifashwa na FRDC itegura ama operasiyo n'ibitero shuma byo kwigabiza M23 muri teritwari ya Nyarwanda ndetse na teritwari ya Rubero kuko aka gace kawari kare ariko gaherereye kugeza ubu ku munsi w'ejo hagiye kumvikana operasiyo karumba kawutinda kuzwe na M23 bikavuga ko igisirikare cy'imindoramatwara M23 cyasize kigarura agace ka Buhimba agace ka Belarus ndetse n'agace ka Murunye abereye muri teritwari ya Warikare muri groupement ya Ikobo kugeza ubu ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye harongera kumvikana ibikorwa bihambaye byakozwe mayera gisirikare ya M23 ikagora ibi bice kugeza ubu byamaze kurikoranwa byerekwa ko ari sa FRDC intwaro zongiye gufatwa abasirikare bamwe bafatwa mbere na M23 kugeza ubu muri teritwari ya Warikare ibi bice twababwiye hamaze gushyirwamo abayobozi hamaze gusirwamo amategeko agenzura ibice byose bigenzurwa na M23 akantu ko kandi hongera kwicazwamo abasirikare bagomba gukumira ibitero byose bishobora kugabwa na FRDC ishaka kwigarura ibice by'ingenzi cyane muri iki gice kugeza ubu amakuru akomeye cyane nuko hongiye kubyuka ibikorwa bihambaye bya gisirikare ibitero shuma bya FRDC ngirashaka kugerageza kureba ko yafatira M23 mu cyuho ikongera kuyikura muri ibice by'ingenzi cyane kandi bikome yambuye koriso FRDC kugeza ubu arakomeza kumvikana urugamba rukomeye cyane mu nkengero z'ibi bice nanone muri teritwari ya Rubel ibitero shuma bya hato na hato birakomeza kugabwa byero n'abasirikare ba FRDC bakomeza gushimashima M23 ngo barebe ko byibuze bagira igice
kwigarura neza neza ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande, reka twongere twerekeza isake mu birometero 20 gukandagira igoma mu murwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru. Harongera kumvikana ibikorwa bihambe bya gisirikare. Kugeza ubu turakomeza kugaruka ku rugamba ka Butindi rukomeje kubera aha hantu hongiye kwitwirimbukira ku buryo bukomeye. Kugeza ubu Major Chiko Chitambwe, mwagiye mwumva mu operasiyo yose ya gisirikare yo bingabo za FRDC birimo kurinda Rwinde, kurinda Ruwaya, kurinda Kanyabayonga n'ibindi bice bikomeye cyane byinshi yambuwe na M23, akabazweho nk'umusirikare wahawe icyizere gikomeye cyane wambuwe ibice byinshi na M23. Yongeye kwizeza igisirikare cya FRDC ko mu minsi itatu gusa agomba gufungura umuhanda saa Kiminova, saa Kibuhumba, agahuza Kivu Amajyaruguru na Kivu Amajyepfo, akigarura axe ya Sake, akirukanamo M23 bya Nyabyo, agace kamaze kubinanirwa ndetse kagahinduka irimbukirwa ku buryo bukomeye bitewe n'ibikorwa bihambaye bya gisirikare byumvikana aha. Kugeza ubu nyuma y'uko hamaze iminsi habera ama operasiyo ahambaye ya gisirikare, hakumvikana urugamba ka Butindi guhangana gukomeye cyane hagati ya M23 na FRDC, Majoro Chiko Chitambwe azindukanye abasirikare ayoboye ngo muri operasiyo y'iminsi itatu yo kubuhoza Sake byera agafungura imihanda ikomeye cyane y'ingenzi ikenewe n'abaturage batuye Minova n'abatuye Goma ndetse n'abatuye Kivu Amajyepfo na Kivu Amajyaruguru. Kugeza ubu ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye. Sinzi niba iyi operasiyo ibyo umugabo yemeje bishobora kumuhira na gato, kuko M23 niyiteze kurekura umuhanda Sake Minova ndetse ngo afungurwe indi mihanda ituruka Sake ihuza Kivu Amajyepfo na Kivu Amajyepfo cyangwa si ihuza Goma n'ibindi bice bya Kivu Amajyaruguru na Kivu Amajyepfo, ngo kuko nifuza ko igisirikare cya FRDC cyabona inzira kinyuzamo ibikorwa byose bya gisirikare bitero kuri M23. Kugeza ubu amakuru akomeye cyane abyutse Sake no ku rugamba rwongeye kwambikana ku buryo bukomeye. Harugira kumvikana ibikorwa bihambaye urusaku rw'imbona zono n'iziremere nibyo bikomeje kumvikana ahantu. Kugeza ubu ivumbi ryongeye gutumuka bya Nyabyo. Harugira kumvikana ibikorwa bihambaye bya gisirikare mwabantu mu bintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye. Chiko Chitambwe yongeye kurya karungu ku buryo bukomeye, ngarashaka kwisubiza ikuzo kongera kubahisha ubutegetsi bwa Kinshasa, akongera kugarurwa icyizere nyuma y'uko yambu bice byinshi by'ingenzi cyane byambuwe na M23 rimwe na rimwe, akongera kwitwa umugambanyi ko yagurisha ibice by'ingenzi cyane kandi bikomeye cyane byigana na M23. Kugeza ubu mu makuru akomeye cyane azindutse no ku rugamba rwongeye kwambikana ku buryo bukomeye cyane Sake, na makuru akomeye cyane zizari update z'uburyo biramutse mu bice byinshi bitandukanye ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Turakomeza gukurikirana kantu ku kandi gatanu kuri gatanu mu nkuru tubagezaho zikomeye. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande, reka twerekeze neza neza muri teritwari ya Rucuru. Harongera kumvikana ibikorwa, harakomeza kumvikana ibikorwa karuna byo gukora amasuku ku ruhande rw'igisirikare cy'intereza sarambwe M23. Igisirikare cy'impinduramatwara ku butaka bwa Kongo kirakomeza guhiga gukora abayobozi ba FDL, abayobozi ba Wazalendo bagabe ibitero karuna byo gucengeza mu bice byose bigenzurwa na M23 muri teritwari ya Rucuru. Ni ibitero bigamije guhungabanya ndetse no kujubya M23 bya Nyabyo mwabano. Aha hantu harongera kumvikana operasiyo karunda zikozwe kuri wa kabiri M23, yongeye gufata amatekwa z'aba Wazalendo bagera kuri batanu, yongeye gufata aba FDLR babiri, kugeza ngabagera kuri 11 bishwe mu rutondo rwa karekare muri operasiyo karunda yakozwe na M23. Ngiracye guca gasuzuguro, ngirashaka guca ibitero byose by'ubucengezi bigabwa n'iyi mitwe irwana ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa, ngirashakira amahoro abaturage ndetse n'ibice byose bigenzurwa na M23 muri teritwari Rucuru. Si ibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza Nyiragongo harongera kumvikana ibikorwa bihambaye bya gisirikare mu birometero 28 mu birometero byibuze ngo 12 ngo kandagira igoma. Harongera kumvikana ibikorwa ama operasiyo ya gisirikare M23 yongeye gupanura ku buryo bukomeye, irakomeza kwerekeza ibikorwa bihambaye bya gisirikare igoma ku murwa mukuru wa Kivu Amajyaruguru. Kugeza ubu ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye, ahantu hongeye kumvikana irimbukiro, hongera kumvikana imirwano ka Butindi yashamiranyije FRDC na M23. Biravugwa ko abasirikare batanu FRDC batikiriye muri iki gice mu gihe M23 yongeye kubamesa ku buryo bukomeye, ibereka igihandure mu bikorwa byose bya gisirikare bahanganyemo ku butaka bwa Kongo. Nanone kandi reka twongere twerekeza muri teritwari ya Ruberu. Harongera kumvikana amakuru akomeye cyane atari meza azindutse.
Igisirikare cya FRDC cyongeye gukoza gahati mu nozi kigabiza M23 mu kirashaka kwirukana M23 muri tere twa Rubiru ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomye ishyano ryongeye kubagura wongera gukwitwa n'inkuba kugeza ubu hamaze gutegwa mbushe komeke ya FRDC nyuma yuko yagerageza kugaba iterukana kuri M23 biravugwa ko ikamye imwe yongeye gutwika bya nyabyo abasirikare basaga 8 bakagwa muri iki gitero gikomeye cyane kugeza ubu ivumbi ryongeye gutumuka ku buryo bukomeye aravuga ko umujyi wa Butembo ushakishwa na M23 kubiye no kubwiza nk'uko ugoma ishakishwa kugeza ubu. Iyi ni imitwe ikomeye cyane iteye ubwoba kandi ikenewe cyane n'igisirikare cya FRDC igenzurwa na FRDC gusa ikaba kwikubitira mu bice bikenewe cyane by'ingenzi bikenewe na M23 mu mayeri yose ndetse n'ibikorwa bya gisirikare uyu mutwe urimo ku butaka bwa Congo mw'abantu mwe. Ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye harugira kumvikana ngo ibikorwa by'intambara bikomeje guca ibintu muri teritwari ya Rubero kugeza ubu ngo hari agace k'ingenzi tutaramenye izina ngo kabyo cy'imirimbo kiri ku buryo bukomeye cyane hagati ya M23 na FRDC. Aya ni amakuru akomeye cyane turakomeza kubakurikira 5 kuri 5 muri izi nkuru zikomeye.